Imana ni nziza ibihe byose kandi ibihe byose Imana ni nziza niyo kamere yayo. Aleluya. Iyo mu ijuru nakumbuye kwicana na Yesu biranezeza, azaduhanagura amarira twarize bituzongera kwibuka. Mari kugice cya 9 umurongo ni wa 17 dusome na 18 dutaruke dusome 25 aho turi buze kugarukira aho witeka rushake turi kugarukira aho ngaho. Imana ni nziza ndasoma intwaro zacu zigomba kuhora zicyaye ubwo abandi turajya twihutira kuhagera, ariko urambura urupapuro rwawe bucece n'ubutari wahagera kugira ngo udasakuriza abamaze kuhagera. Baranditse ngo umwe muri bo aramusubiza ati, mwigisha muzaniye umwana wanjye utewe na dayimoni utavuga, aha musanze hose iyo mufashe amutura hasi akamubirisha ipfuro akamuhekenyesha amenyo akamumugaza, mbwira abigishwa bawe ngo bamwirukane ntibabishobora. 25 Yesu abonye iryo teraniro ry'abantu rimushikiye biruka acyaha dayimoni ati, yewe dayimoni utavuga kandi utumva, ndagutegetse muvemo ntukamugarukemo ukundi. Arataka aramutigisa cyane amuvamo asiga umuhungu asa n'upfuye, bituma benshi bavuga bati arapfuye. Yesu amufata ukuboko aramuhagurutsa arahagarara. Yinjiye mu nzu abigishwa be babonye ko biherereye baramubaza bati, ni iki gitumye twebwe tutashoboye kumwirukana? Arabasubiza ati, bene uwo ntavanwamo n'ikindi keretse gusenga no kubwiriza ubusa. Aleluya. Mwakoze kuza. Mwakoze kuza. Twumvise ko dayimoni yirukanwa n'iki? Ikindi, mwakoze kuza gusenga. Reka dusenge. Nyakubahwa ku ngoma Imana utuye ahera hawe ho mu ijuru, ndaguhamagaye ngo reka nkubere mikoro wivugire uri ahera hawe ho mu ijuru, ubwire ubwoko bwawe ibyo ushaka kuvuga mu izina rya Yesu. Wakoze. Amen. Twatangije indirimbo ya kangahe? Indirimbo ya mbere yatubwiraga ngo iki? Murambure ibitabo byanyu, murambure ibitabo byanyu kugira ngo tugende twihuta, ntabwo turi buze gutinda. Murinzi wagenze ute? Uhagende? Muzumva izo nkuru nziza, yihana agenza ate? Haleluya. Muzumva iki? Yihane? Yego, murakoze cyane. Uyu musore Patrick wahimbye ino ndirimbo muramubona hirya, mureba ahagana hirya Patrick, muri buze ngo yasanga afite n'andi mazina ndetse ngomba kuyababwira. Mufate Patrick, ni nacyo dusanzwe dukoresha mu izina rya Kinyarwanda, ntabwo ari Kinyarwanda ariko turarikoresha. Nirababwira Patrick kugira ngo tubyumve kimwe. Uyu musore Patrick yararebye abona uburyo ki isi iri mu mwijima, abona uburyo ki akaga kegereye abantu, arangije aravuga ngo murinzi wagenze ute? Aravuze se ngo tugende ngo tubarirane za nkuru tubarirana. Yaravuze ngo genze ute?
manda mvuga ngenda mvuga se ngo jereti ngo bamufasha ikugira ariko sambana nibyo se yavuze yaravuze se ngo ngenda mvuga ko nabonye runaka ibibigisheke murinzi wavuze impanda yivuze cyane hose araba yavuze basigaza menyesha bose ubutumwa imbohe zigenze ute imbohe zibohoke abababaye mu ihangane yego turabizi ko barahari abababaye mu ihangane kubera ko ni igihe gitoya aka kababara turimo naka igihe gitoya indi umwe ni igice cya nyuma cyo byavuze ngo uyivugirize indembe nazo zikizwa ibyaha yesu arabatumbira ati nimuze mbaboneze igice cya gatatu yivugirize mu nzira mu rwiherero hose data arabategereje ntacyo ataringanije izina ry'imana rihabwa icyubahiro haleluya data agenje ate aradutegereje ategereje se na yesu ujye gukora icyaha nyina ndi kwanga kubivamo arantegereje bitazahoramo bibi yaravuze ngo ntabwo mwuka azahoraruhanya n'abantu yagenje ate yaremye maze nimbigumamo nanjye arantegereje antegereje kubera ko ari kubona ko mfite gahunda yo kubivamo igihe ntari kubivamo kurebiriya zanyu mu byakozwe n'intumwa ibice 20 ku murongo wa 7 hari amagambo avuga ngo pawulo azura utuku yego imana ni nziza kandi ibintu byose pawulo azura nde ku wa mbere w'iminsi 7 duteranirizwa ku mwanya guha imitsima pawulo arabaganiriza ashaka kuvayo mu gitondo akomeza amagambo ageza mu gicuku kandi hariho amatabaza menshi mu cyumba cyo hejuru aho twari duteraniye umusore witwa butuku yari yicaye mu idirishya arasinzira cyane nuko pawulo akomeza kuganira amagambo menshi biratinda butuku arahunyiza ava mu cyumba cyo hejuru aragwa basanga amaze gupfa baramuterura pawulo aramumanuka amubama hejuru aramuhobera ati mwiboroga kuko ubugingo bwe bumurimo amaze gusubira muri icyo cyumba cyo hejuru amanyura umutsima aryaho akomeza kubaganiriza byinshi kugeza mu museso maze aragenda bazana uwo muhungu ari muzima birabanezeza izina ry'imana rihabwa icyubahiro abana muri aho ngo twumvise ko uyu musore yitwaga nde yitwaga utuku uyituku yaje guhura n'ingorane cyangwa se ibyo twakwita imbogamizi yagiye mu rusengero nk'uko abana bamwe na bamwe bakunda kujya mu rusengero bati hano bagize ko bari mu cyumba cyo hejuru aho pawulo yamanyaguraga imitsima kandi abaganiriza ku ijambo ry'imana babateze amatwi ariko uyu musore satani aza kumusaba amujya mu bwonko wa musore aza kujya mu binezaneza noneho cyane kuba yayanagiye no kwicazwa mu idirishya nk'uko n'abandi basore bakunda kubigenza akaba ari icyicaro muno umusore adashobora kuba yakwicaramo akaba afite ahantu agomba kwicara kubera ko bariho ngo abasore ngo bakunda kwicara abasore muri aho umusore nawe bagiye mu idirishya kubera aho aba arajya bamureba akirebera n'imisozi akirebera ibintu bitandukanye kugira ngo bataza kumukandagirira agakweto yazanye najya mu byicaro mo hagati kugira ngo bataza kumanuriza agasheti ko yazanye kameshe n'ibindi byinshi bituma ajya kwicara mu idirishya maze satani nayo ati nanjye nakubongesha nagenze nte nakubonye satani afite abamarayika benshi dore ko asinziriye ubona intwari yanjye ya mbere natumye yabikoze umurimo wayo yawushoboye ngaho ntawe wihute nurangize ugende umufate ukahubure kubera ko kagisinziriye maze aza nk'umurabyo arangije wa musore butuku aramuterura amukubise hasi maze agenza ate abana muraho ndikwiye kugira abana hari abasore navuze nivugiye abana maze barangije pawulo kubera ko yari arimo imbaraga y'imana kubera ko yari arimo ubushobozi bw'imana ibyo byose byabaye pawulo yari arimo imbaraga yirukana abadayimoni
imana arangije ngo wamana kwarumuka musanga hasa wamana yahubutse maza kubama hejuru asenga ishengesho rikomeye arangije ubugingo bwe bumusubiramo wamana arongera muzamuka nari muzima izina ry'imana rihabwa icyubahiro yicarire uyu Pawulo rero ngiye kubabwira haleluya haleluya Pawulo yari intwari yakoze byinshi mu rugendo turimo kandi dushoreye rukomeye ndahamya neza ko burya muri kurya igakeri umwe akaba ageze kwa nzovu nawe uri hano gukabahirika uri mu rugendo ariko uri buze gushyikira uwageze kwa nzovu haleluya abantu bari kwandika ikibwirizwa nibande bagire gutya mani bamugisha n'abatari kwandika imana ibahe umugisha umutwe w'amagambo tugiye kwigana uravuga ngo nuramuka ukurikiye uribuze kwiha umutwe w'ikibwirizwa haleluya ibyo ni ibyo iri ku mutwe w'ikibwirizwa cyanjye ubwo wowe urandika icyawe numara kuwutekereza umaze kumva amagambo haleluya nuramuka ukurikiye uribuze kwiha umutwe w'ikibwirizwa yego ubwo turibuze kurangiza nimubaza urambwira umutwe wabonye na runaka mbwira uwo yabonye imana ni nziza twihutire muri bibiliya zacu turebe mu kubara ibice 13 nawe urahagera duhere ku murongo wa cumi na karindwi Mose batuma gutata igihugu cy'i Kanani arababwira ati muzamukire muri inzira ica Inegebu muzamuke mu gihugu cy'imisozi miremire ariko abandi kamwe mureze kuryandika imana nziza abandi kamwe mureze kuryandika kugira ngo bitaza kubagora kuzajya murisoma muri mu rugo ahangaha abisirayeli tuzi uburyo kibari muri egiputa kubera ko barimo ya mbaraga y'imana ntiyahoze muri Pawulo ariko nuko ngo bari mu buretwa barimo bababazwa cyane ko bari barahawe n'ibyo bazajya bakora ku munsi kandi bibavunye ibyo byose bibaye muri egiputa ntibabyishimira ngo ntibashimishwe nabo ahubwo barangije batekereza uburyo ki umuntu wese n'umwana uzavuka babona ko nibamara kuba benshi bazagera aho bakabarwanya imana ni nziza bazagera bakagenza ute maze barangije batoranya abantu barababwira ngo uko byagenda kose rero dore mbere mugomba kugenda kubera ko muri abaforomo bariya bantu nibaramuka unajya byara umwisirayeli najya ajya kubyara mujye mwihuta nabyara umuhungu mugenzi ute umwice bararangiza kubera ko imana yari iri mu ruhande rwabo wa mubyeyi w'umwisirayeli yajya kubyara ba bantu nawe imbaraga y'imana ikabasanga bajya kuhagera bagasanga wa muntu yamaze kubyara ariko imbaraga y'imana niyo yabikoraga igatuma babababyeyi bari batoranyijwe bakica ba bana imana ni nziza kandi ibihe byose maze ntibabice maze barangije abisirayeli baragomeza baravuka bakaba aho ngaho muri abo bana havutsemo ni umwana ukomeye ariwe waje kuvamo nde ariwe waje kuvamo Mose ariwe wacunguye buriya bwoko ariwe wabukuye hariya mu bunyake arabushorera mu rugendo bakoze maze abageza hehe i Kanani nubwo batagezeyo haleluya ariko nawe abikiwe ubugingo siko bimeze maze arabajyana arangije uyu munsi abakuraho ngaho
arabajyana ngo twibuse mu gitekerezo abakura hariya muri Egiputa ntabwo turi buze gusubira mu buryo ki Pawulo na Ninuza yakomeje kubagora ahubwo yabakuye aho ngaho guteka kubera ko afite imbaraga arabajyana bageze mu nzira aho bari baganditse mu ngando yabo maze arababwira maze mwowe guteka abwira Mose ati ntabwo muri buze kwinjira muri kiriya gihugu cy'i Kanani cyane ko ganakomeye ahubwo toranya abantu bagende batate kiriya gihugu mbone gukiba yego yezute toranya abantu bagende batate kiriya gihugu toranya beza 12 yego cyane ko bari imiryango 12 maze buri muryango ukajya gutoranya umuntu reka nze masome ne kubi nihute masome 13 kumurongo wa turahera kumurongo wa 4 kamere kwa mbere uwiteka abwira Mose ati tuma abantu batatu igihugu cy'i Kanani icyo mba Abisirayeli ukura umuntu wese mu muryango wa basekuruza wose abatuma ari mu butayu bwa Parani uko uwiteka yategetse abo yatumye bose ari abatware b'Abisirayeli aya niyo mazina yabo mu muryango wa Rubeni hatumwe Shamu wa mwene Zikuri mu muryango wa Simeyoni hatumwe Shafati mwene Hori mu muryango wa Yuda hatumwa Kalebu mwene Yefune mu muryango wa Isikari hatumwa Igaru mwene Yefu mu muryango wa Efurayimu hatumwa Hoseya mwene Nuni mu muryango wa Benyamini hatumwa Paruti mwene Rafu mu muryango wa Zeburoni hatumwa Gadiyeli mwene Sodi mu muryango wa Yosefu hatumwa wa Yosefu niwo muryango wa Manase hatumwa Gadi mwene Susi mu muryango wa Dani hatumwa Amiyeli mwene Gamali mu muryango wa Asheri hatumwa Seturi mwene Mikayeli mu muryango wa Nafutali hatumwa Nakibi mwene Bofusi mu muryango wa Gadi hatumwa Gaweli mwene Miki ayo niyo mazina y'abantu batumwe bahariya muri iyo miryango arangije abatuma ari bangahe 12 Imana ni nziza ibihe byose aguruka mwari mwaguruke mwese kugeza hariya ndabizi muri abasaza ariko mu byubahiro byanyu mwaguruke yego abatuma ari bangahe arangije arabahamagara bose kuko Uwiteka yamaze kumubwira ngo ngiye kubatuma muri 12 kandi mugende mutate yababwiye n'aho bari buze kunyura maze ngo arababwira ngo mugende muzamuke nimugeramo mugenzure hose murebe ukuntu hateye murebe n'aho tuzaba murebe nimusanga ari heza muragaruka mugenzure mutubwire maze tubone uko tujyayo arangije ahita ahamagara Jeanette ahamagara Ndayisaba ahamagara Inosa ahamagara Nyungura ahamagara Yohani ahamagara Yosefu ahamagara uriya musaza izina rye ndakibagiwe ahamagara Isironi ahamagara Elifasi ahamagara Tadeyo ahamagara Runaka Teobali ahamagara Efuremu ahamagara na Filimoni ari 12 Imana ni nziza maze kubahamagara arababwira ngo rero mugende muhatate kandi muhamenye neza ntihagira habasobwa mugaruke hose mwagenje ute nimurangiza ku mutu muzasangayo mugende muzazaneho turebe uko bizaba bimeze Imana ni nziza Imana irategura we Imana irategura maze irangije ihangane nawe ndahagaze nijya kwicara namwe murajya kwicara arangije arabatoranya arababwira ngo ngaho nimuhaguruke mugende ba bantu bose uko ari 12 babafashe urugendo baragiye bagiye hehe gutata biroroshe gutata igihugu wagize ngo biroroshe ntabwo nigeze n'umusirikari wo ariko ntumye amateka yo kubatata igihugu yo bagufashe nshuti yanjye ibyo bagukorera n'imana ibizi arabatumye abasigaye bari bazi
biraba kumagiye abasigaye bari bazi ingorane bari buhure nazo maze bibirira mbira abantu komeje gusoma mukomeze musome maze ngo baragenda bagezeyo biza kubabera imbogamizi baserera mu gihugu baserera muri aho hose Kanani batubwira naho bagiye bazamuka n'uburyo bagiye bagenda bikabagora inda bari kuva ku butaka ngo batamubona akazamuka mu mishumi kugira ngo arebe ko agera hejuru ku musozi arebe no hakurya abasigaye ntacyo bari bazi maze bibiri irambwira ngo baratinze mu gihe bari bateganyije ko bagomba kuba bagarutse cyararenze maze baratangira mpaguke maze baratangira basubiranamo nayituri cy'akabahamagaye kwa mu muryango wavuye mu sheredi ica ati yewe mwewe uko una no kwa sheredi ati mwewe sheredi yaraje rekata yewe ntabwo yaje icara nawe nayo turi takaba yatangiye ariko ntabwo nta n'ibitekerezo mugira mwajyaga gutuma Jeredi n'ukuntu akunda abagore n'ibigore biririya muri Kanani mwaba uri kubwira ngo azagaruka maziguru bakayumunwa ubuze mwe uwanjye yaraje ndayisaba hwemwe yaraje ntakubeshye ndayisaba nawe da asa inka ziri muri Kanani muziko azagaruka kuyibe ari kujya cangura nziza azi ko arimo gukuba inda ku butaka ngo batamubona bakamumena umutwe bari kuzamuka mu mishumi kugira ngo arebe ko arebera hejuru abona heza azindukane wa muryango w'akawushyira naho batangiye guhuza bari kwicangurira inka naho nani uyu nguyu nawe akaba yuwitwa nde birakoze akaba maza Imana ni nziza kandi imuyobewe ukuntu yikundira ubucuruzi inose yagezeyo ari kwirebera amabotike ariyo ari kwirebera ibicuruzwa byiza biriyo ibintu azajya arangura ari kujya ajya ku duka rya buri hamwe akagenda acagura ibyiza uwo nimumutegereze nimwibwire ko inshingano mwamwohereje gukora ariyo ari gukora igire muri rwa rusambu rwiza yacaguye naho mwabahereza hari ibibuye namwe ngo mwaratumye ubwo se mutegereje urusaku ya miryango cumi n'ibiri yose barayizenguruka bayigeraho maze cumi n'ibiri irangiye maze barangije barakomeza bakajya bategereza bakabyuka bakareba iyo bari buze guturuka bakabona nta wukoma bakabyuka bakareba iyo bari buze guturuka maze ntibaze maze bamwe bameze nka Egide bagatangira akabagiye nka hariya yarangiza agahita ahamagara ati yewe niho baraje abantu bose bagashituka bakaza bahagera ngo ntababeshya nagenzaga ne maze barangiza bakongera bagasubiramo batirita akaba yabyumvira icyerekezo yarangiza akaba arahamagara ati noneho baraje babera abantu bose bagahita baza bareba nuko ntanyibuka niba ari 40 ngo maze ngo barangije ngo ba bantu ngo baba baraje maze uko bakabigejeje ntabwo bari bahuje na bya bindi bariya bagiye bahamagara bakiri imiryango ngo ahubwo ngo bari baragiye bakora umurimo nk'uko bawubatumye cyane ko ngo bari bazanye n'iseri zimwe z'imbuto ngo maze barazizana ngo ari nziza ngo zihetwe n'abantu babiri mana ni nziza maze ngo barangije bageze imbere y'ubwoko ngo barababwira ngo dore ngibi byaha baranezerewe yego bareze imbuto baranezerewe yego babonye ari nziza buri wese akajya ashimishwa n'uko yazirya buri wese hari igihe usatura urubuto rw'uruzabibu warangiza ugasangamo imbuto ebyiri noneho reba ikibuto kingana n'umutwe wanjye kingana n'umutwe wanjye
angizo zikuri muze kuchinyu kanezere imana nziza maze ngo barangije ngo maze ngo rambira mu gatore mwagiye muri 12 gaho muhagarare hariye nimurangiza mutubwire uko mwabibonye ubundi dutangire twitegure dutare imana nziza ngo maze barangije ngo babagiye nka hariye batangiye kwivuga imyato nuko babigenjeje ngo maze ngo barangije ngo baraterura ngo twahageze tubona koko ni byiza ariko hariyo abantu b'imisore n'abantu bakomoka barubwoko bukomoka ku banaki ngo ni banini ngo tubwacu twabarebaga tukabona tumeze nk'insige kandi koko niko biri nabo baturebaga bakabona turizo ibyo ni byo bari babibatumye bari bavuganye nanjye kugira ngo bamenye ko koko bari kubare bakabona ari inzige bari bababonye ntibabica iyo nkuru uri kubari irakukoraho iyo nkuru kugenza ute ndetse yamuri irakukoraho ndabizi wowe niyo wanteribuye wanjerura ndakuvuga ya nkuru wari uri kubara bakujyanye mu nteko wayisubiramo ya nkuru wari uri kubara ko nayikubariye nkubwiye ko nyibaza uko yabaye wari ukongeramo imisesa ari mbi y'igutuma ngo uko byagenda kose ngo cyatimba ngo byagenze gutya mu maze bigenda gutya ngo zikongera agize gutya na gutya ibyo bintu ni mbi y'igutuma wabaze birubaka nk'uko Patrick yari imbira ndirimba kuvuga ngo tugeze tuvuze imanza mu misozi hose yigeze bakubwira kujya kuva ari inkuru zitagize icyo zifashije imanza ngo maze barangije barasubiranamo baze ngo batangira ngo hari ahantu ntabwo twajyayo tugezeyo baturya batwica ntabwo tugomba kujyayo ngo maze abisirayeli nabo baratangiye barabumviye maze ngo barongera basubiranamo ati kuko byagenda rwose mose we watuzanye kutwicira watwizanye kugira ngo batwicishe iyo turekerayo iyo turekerayo wari utuzanye kugira ute ngo maze barangije basubiranamo yesu wanakari bumaze ngo barangije ngo barebe uburyo cyangwa abantu bose bababaye cyane ko n'abayisirayeli bamaze gutoranya ngo bagiye gutora undi mugabo w'ingabo ubayobora basubire muri egiputa abari gusubira inyuma turi aho abashaka kuba nka yesu wa nakari bagire gutya imana ibahe umugisha kandi imana ibabone ibeze ntibongere n'imbaraga maze ngo barangije ngo yesu wa nakari baravuga ngo uko byagenda kose uwiteka yabanye natwe duhaguruka muri egiputa kugeza aho tugeze ubu ngubu ntabwo yenda kudutererana ahubwo mwe mukomere mushikame ubundi duhangane twavanse turye mbere nitugerekana azagenza ute azatuneshereza maze barangije baba barateranye atababana ahubwo ni ukubica batangiye kutuvangira twe tuba tumaze gupanga umugambi w'uburyo tugiye gusubire muri egiputa none ngo bo ngo dukomeze turye mbere maze ngo uwiteka abwira mose ati aba bantu baraduhije cyane ntabwo bazagera muri kiriya gihugu ariko noneho mose akomeza gusaba imbabazi maze ngo barangije mu bantu bari bahagurutse muri egiputa ari abantu benshi cyane ko harimo n'imiryango 12 abantu bagezeyo ni babiri mu bahagurutse muri egiputa ariko hagezeyo n'abana bagiye bavukira mu nzira izina ry'imana rihabwa icyubahiro uko byagenda kose nahoraga numva mwibaza ikibazo ngo mbese urusengero ko rwari rwuzuye abantu bakaba bacagase abo babiri se ntabwo bavuye mu bantu benshi wowe uri muno wowe turi kurebana komera ushikame ubundi ureba uburyo Uwiteka agiye kuturwanirira kandi kiriya gihugu tuzagenza ute niba bitakurimo ntabwo uzakijyamo ariko niba bikurimo nshuti yanjye ni icyawe ni cyane ntangeze kuvuga ngo ni icyawe uwo utari byo ni icyawe maze arangije twihutire kuri indi somo riri muri mu byakozwe ari 28 ku murongo wa mbere turahasanga undi mugabo witwa Pawulo uyu undi mugabo witwa Pawulo yakoze urugendo rwinshi cyane ko batangiye banatubwira uburyo cyajya gutegura urwo rugendo yari umuvugabutumwa
ejo ahantu henshi yagutse mu bihugu bitandukanye imigabane yageze muri byinshi maze kwarangije uyu Pawulo hari naho yageze intumwa ziramubwira ati hari ahantu wiryayo ariko Pawulo kubera ko yari ashimikiye kandi afite imbaraga arimo mwuka w'Imana aranga ntiyigeze ahagarara ahubwo yarakomeje arya mbere avuga umurimo nk'uko umuririndi Patrick yabyanditse bavuga ngo genda kugiriza impanda ahantu hose hari aho yakuyemo maze warangije wowe arabikora akurikiza nk'ibyo Patrick yanditse hari iradirimbo ye yarayisobanukiwe maze waragenda avuga ahantu hose hamwe bakamubuza akavuga ngo na hariya harimo kuko hari ubwoko nshaka kubwira Uwiteka maze hose akagenda akababwira maze Pawulo tugeze hariya mu byakozwe n'intumwa ku gice cya 28 ku murongo wa mbere hari amagambo avuga ngo tumaze gukira tumenya yuko icyo kirwa cyitwa Merita bene igihugu batugirira neza cyane baducanira umuriro batwakira twese kuko hari imvura n'imbeho ariko Pawulo amaze guteranya umukanda w'inkwi arazicana inciriva mu muriro iruma ku kiganza bene igihugu babonye icyo gikururuka kirereta ku gikondo cye baravugana bati nukuri uyu muntu n'umwicanyi nturora nubwo yakize mu nyanja idacikwa kibera ntimukundira nubwo nukuri uyu muntu n'umwicanyi nturora nubwo yakize mu nyanja idacirwa kibera ntimukundira kubaho ariko akumumara icyo gikururuka mu muriro ntiyagira icyo aba babandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfakindutse ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje babona ntacyo abaye barahindura bati ni Imana izina ry'Imana rihabwa icyubahiro iyo wari ubibabwiye ko ari Imana uyu Pawulo yanyuze ahantu henshi mu gice cya 27 batubwira uburyo yagiye noneho bari baraye no mu nyanja bari bamaze n'igihe batarya arangije igihe bateraganwa mu nyanja arangije yari yibereye mu mutuzo cyane ko yavuganye n'Imana ikamubwira ko hari ahantu bari buze kugerayo arangije abona bahugiranye warangije barababwira ngo muhambure ibyo kurya turye kubera ko hari ahantu tuzagera y'amahoro bashaka gucika arababwira ngo mwicika nimuramuka mucitse twese turi bugwe hano ariko nimudacika turi bube amahoro izina ry'Imana rihabwa icyubahiro aragiye bageze amahirwe bagezeyo baratangiye biriya byose birabaye inzoka imurumye ku kiganza maze bararangije bakwije inkuru we ati noneho n'umwicanyi ati noneho n'ureba ari bupfa akidutse maze bamara umwanya babitegereje ko ari bugira icyaba ariko barangije Pawulo kubera ko yari abirimo neza kandi ari kumwe n'imbaraga y'Imana maze ngo barangije ngo babona ngo nta kimubayeho baratangira barahindura ngo burya n'Imana iyo nkuru bari bayihinduye iya mbere bayibaraga ari ndyo babibatumye iriya nkuru wari uri kubarira gukoraho iriya nkuru wari ukugenza ute maze barangije bakomeza gutegereza Pawulo ntacyo yabaye arangije koko kubera ko ari kumwe n'imbaraga y'Imana icyo dusabwa natwe ni ugukora ibyiza ubundi tugashimikira tukavanza turya mbere aho gusubira inyuma maze twarangiza kurya mbere mwuka azaba ari kumwe natwe kandi azatuyobora muri runo rugendo rukomeye uwitwa Elisa we yakoze byinshi ariko noneho ngo arangije ikintu cyanshimishije ni kiri hariya mu rwa kabiri rw'abami ibice 6 ku murongo wa 8 naho turi buze kuhasoma twumve maze uyu Elisa yakoze byinshi cyane ko ngo yaburiraga n'abandi bantu benshi gukora ibyiza maze ngo abanyegiputa ngo bajya gutera abayisirayeli maze ngo agahita ngo ahamagara umuyobozi w'abayisirayeli akababwira ati dore bari buze guturuka hano nimuze kwerekerayo ahubwo muce hano maze bakaza barangiza bagasanga babateze bakabakindurira aho ngaho izina ry'Imana rihabwa icyubahiro yari umuntu w'Imana by'ukuri maze ngo arangije hari uwahageze ngo asome
Israel arwanaga n'Abisirayeli maze ajya inama n'abagaragu be arababwira ati ibunda kanyo hazatu hazaba urugerero rwanjye ariko uwo muntu w'Imana agatuma ku mwami w'Abisirayeli ati wirinde guca ibunda kuko ariho Abisirayeli bamanukana kugutera umwami w'Abisirayeli nawe agatuma umuntu aho ngaho umuntu w'Imana yabaga avuze amuburira nuko akajya akira muri ubwo buryo si rimwe si kabiri maze byabaye igihe kirekire maze barangije babarongeye basubiranyemo babaze za nkuru zabo zitagize aho zivuye n'aho zigeze baratangiye ati ariko uko bisa kose dore ubushize twaragiye baradutangira ubushize duhindura inzira tugeze hariya baradutangira ubwakurikiyeho duhindura inzira dusubira ahandi hambere twarageze koko dusanga bameze nk'abari batwiteguye uko byagenda kose rero zangabo ubwo ndabara mwewe muhagarare hano mpita mubwira umuntu ujya kubivuga ntabwo ari gusa maze baratangiye basubiranyemo baratangiye bararebanye bagatangira uko byagenda kose Yohana niwe ukunda kuvuga inkuru nyinshi buriya Yohana niwe wabivuze ariko Imana iradukunda bakongera bakarebana bakavuga ati uko byagenda kose Daniyeli ubwo wavuze Yohana ni uko asaratwa amanga arikubwira ngo bamwice ariko baramubekeye bishobora kuba byaravuzwe na Aburahamu maze basubiranamo barangije ngo maze ngo uyu nguyu Elisa arangije ngo barongera basubiranamo barangije baravuga ngo mwirushwa ni iki mure mu Isirayeli harimo umuntu w'Imana uwo muramutse mumufashe kiriya gihugu twagifata maze barangije aba yihandagaje umwami wa Egiputa arangije arihandagaza ati mugende munzanire bagende bazane nde tuzikora ura urahangara umuntu wasizwe amavuta n'Imana uri gukorera Imana ngo mugende mumunzanire maze bafata urugendo barakimiranye nk'abari mu kuri baragiye bikubise kwa Elisa Elisa yiri wavuga ubutumwa yari yageze ahantu henshi hatandukanye maze araza ngo agacyuha araryama mu nzu ye maze amaze kuryama mu gitondo kare yari afite umugaragu we ntabwo bamuvuze izina maze aratohoka bisanzwe nk'uko abakozi b'ahantu runaka babyuka kare bategura bakira utuntu k'umurongo bagategura icyayi bashebuje bari buze kunywa maze mu gukingura urugi ngo arukureho we ahita ibi yibonera hanze ngo hari ingabo nyinshi cyane zitagira umubare zagose urugo rwa Elisa Imana ni nziza ariko ibintu byose maze uyu mugaragu nubwo wabwiye iki n'urugi yasize atarukinze arirukanze naho shebuja cyane ntiyari anasanzwe agendamo ariko kubera ubwoba yagiye nk'urukwihura nk'urukwinjira mu cyumba cye ati sha Elisa wajya kumbesha kurerekwa ariko wakwereka none nk'ibyabaye Imana ni nziza wajya kumbesha kurerekwa ariko ibyabaye kuki utabyeretswe uyu munsi nkuvumbuye ko ubeshye bimworagenje ate arayibaze ararangije Elisa aramwitegereza akubita agatwenge n'abandi bakire bose ati yaba uwiteka arakunkoreye ku maso ukareba iziri kumwe natwe haleluya natwe turi kumwe nazo abahamya ko natwe dufite ingabo ziri kumwe natwe zisumbiza abaturwanye bagire gutya Imana ibahumugishe hano hanze bari kukuvuga Raisa turi kukuvuga Jere turi kukuvuga uri umukuru w'itorero ariko turi kukuvuga Jereti yica biriya Ndayisaba yica biriya uriya mwizera runaka Jereti uriya w'inyuma nawe akora biriya ariko none ibyo byose turabivuga ariko ntugacike intege kubera ko Uwiteka ari mu ruhande rwawe kandi afite ingabo nyinshi zikuzengurutse babandi barimo gufora amagambo bagafora imeta amabuye yo kugutera bateze ibico mu nzira byo kukugirira nabi ntacyo bazagutwara kubera ko hari ingabo nyinshi ziri kumwe nawe Uwiteka ahabwa icyubahiro maze arangije
arangije uwiteka nawe ntiyamutindira amukora ku maso maze umugara kungongwa rebe we yibonera ingabo nyinshi kandi zambaye ibya gisirikare zambaye kurwana urugamba zambaye amanyenyeri zifite n'inkota n'indwano niba umwe yaje abateye afite inkoni bo bari bafite za mbote za kirimbuzi z'ubukururizi ibyo bintu birahuye ndagira ngo ubyumve ntabwo muri bibiliya banditse ko bamwe bazanywa abandi bazane bibiliya ariko ndagira ngo ubyumve wumve uburyo k'ingabo zari zitandukanyije ubushobozi mana ni nziza maze ngo arangije arabareba maze ngo arangije Elisa arabyuka arasohoka arangije asenga Uwiteka ati bano bantu bagumira amaso kandi yari azi neza ko ari bugenzi ute ari bubukore maze Uwiteka bahuma amaso maze ngo Elisa ngo arangije arababwira ngo bari bazi n'ijwi rye ariko ako kanya ntibabitekereje arangije arababwira ngo dore hano muri mu buyobe ahubwo mumurikire mbageze ku muntu muri bugenzi ute bari kumubona he uwo bashakaga niwe wari uwagiye imbere mumurikire mbageze ku muntu muri gushaka baba baramushoreye nk'abari mu kuri baragiye bikubise ku muyobozi w'abayisiraheli Theoneste Theoneste agiye kubona abo n'abantu batungukanye bafite na twa tumbunda twabo bagiye bazana ngo nabo arangije arababwira ngo ngaho mwicare hasi mana ni nziza mugenzi ute maze Theoneste arabareba ubwo ndi kubivugira hano hafi ntamurugero kumari hano akubwira ngo mubyumvikane vuba vuba arangije arabareba arangije aramubaza ati bano bantu abafashe ute mwa byagenze gute kugira ngo ubafate imbaraga y'Imana sinajye mara rihabwa icyubahiro mbese hari twebwe imbaraga y'Imana ntayo dufite ni imbaraga y'Imana Theoneste mu bitekerezo bye bikeya Theoneste mu bwenge bwe buke Theoneste Theoneste mu bwenge bwe bukeya Theoneste kubera bwa bwenge bwe bukeya nta mana irimo Theoneste kubera ko nta jambo ry'Imana ryakamwinjiye mu bwonko Theoneste arangije ngo reka rino bino tubice Wana tugeze te. Ibyo se nibyo byari byihutiwe. Umuntu w'Imana arangije kubona ndavuga n'Elisa. Abamaze arangije baramubwira ngo aba bantu wibica kubera ko nuramukubishe biragaragara nabi. Ahubwo te kubakaburire nibamara kurya ubundi turabaherekeza basubire hehe. Wow. Tacye nuko cyumva ariko. Yego. Uri kucyumva? Yego. Maze barateka reba gutekera umuntu waruje kukwica. Utekera nde hari ukuntu ngewe nshobora kuba mfite uburozi nshaka kuzica uyu runaka yego narangiza nkagera kuri jereti jereti rero ubu burozi bwanjye ubuntwarire ubungubikire inosi yego yarangiza jereti nk'aho yakaburyanye agahita ngarukira akabunkubita mana ni nziza maze reba gutekera umuntu waruje avuga atenga itera ashaka kugukindura maze barateka yemwe ngo barakaranze byiza barangije barabaha bararya bararya barangije abahumura amaso bahita babona aho bari barangije ngo arababwira ngo nyibivuga mukate musubire hehe nyibivuga mukate musubiraho mwaturutse maze barakimirana dore ikimwaro bari bafite nawe bitekerezeho umuntu wari ugiye kumurwanya aragufasha aranagutekeye yemwe arakubwira ngo ngaho bati